Yesashimwe nanone imana yacu iduhaye undi mugisha iduhaye andi mahirwe iduhaye irongeye iraduhamagaye kandi twitabye twongeye guhurira hano tungana gutya tozanywe n'iri jambo tozanywe no kumva ibyayo kugira ngo nitubibonamo ubushobozi tukabibonamo imbaraga dukizwe nabyo imana yacu icyubahiro reka ndebe kandi mbikuye ku mutima abashyitsi bose bari muri iteraniro badasanzwe ari abadivanisi umunsi wa karindwi bose batwemereye bashyira ikiganza kiboroheye hejuru maze tubakire by'umwihariko nimudukundire bashyitsi bahiri Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha haleluya mureke tubakire twese turabakiriye mu izina rya Yesu Imana ibahe umugisha bazagaruke tuzajyane mu ijuru amen ijuru ni rya buri wese kandi Imana ritanze ku buntu kugira ngo turigire ryacu kubwo kwizera uyu mugoroba dufite gahunda zihuta cyane zitatwemerera kunyura hirya cyangwa se ngo dutinde gatoya ahubwo tugiye guhita twinjira mu cyigisho nyirizina ese babashyitsi bagiye babona Imana barahari reka turebe bakitsi bagiye babona Imana ndabona bakiza ndabona barimo bake cyane namwe turabishimiye gukomeza kuboneka muri ano materaniro avugirwamo ijambo ry'Imana nababwiye ko buriya amadina baho ariko hari ubutumwa bwiza ubutumwa bwiza rero nibwo bukiza umunyabyaha mbere yo kuba umunyedini uwo ari we wese ubutumwa bwiza Pawulo avuga ko ari imbaraga ihesha uwizera wese gukizwa kandi abagiye babubonamo imbaraga mu myaka yabanje mu kwandika Bibiliya abari abarwayi babonye imbaraga muri iryo jambo barakira abari barapfuye bumvise iryo jambo barazuka mwaswe twebwe tukiriho twaje n'amaguru yacu twaje n'amaso yacu ariko ushobora gusanga aritwe bigoye kubona imbaraga mu butumwa bwiza kurenza barazaro bari barapfuye Yesu yavuze ngo Lazaro sohoka kandi yarasohotse birakunda yego mu gihe twe twigenza bishobora kutugora kubona imbaraga muri ubwo butumwa bwiza twari turi ejo mu gice cya kabiri cya Daniyeli aho twabonye Babuloni icyo isobanura ndavuga iyo Nebukadinezari yarabereye umwami tunabona inzozi yarose n'impamvu yazirose tunabona impamvu yahamagaye abakonikoni n'abapfumu n'abandi nuko Imana ya Babuloni yari inaniwe gusobanura ibyo yarose kuko abantu bari baramwise Imana Nebukadinezari Imana yemera ko arota inzozi araziyoberwa kuko iyo mwiju niyo yonyine itagira ikiyobera yagombaga gusobanura rero ibyo Nebukadinezari wiyise Imana yayobewe nanone guhamagara abapfumu n'ababashitsi n'abapfukonikoni n'abandi nabo byari ukugira ngo bananirwe Daniyeli agaragare turi kujyana kuziyoberwa kwa Nebukadinezari ni ukugira ngo Imana yo mwijuru igaragare ko ariyo Mana ihishura ibihishwe kuziyoberwa kw'abapfumu n'abakonikoni ni ukugira ngo ubusobanuro Imana ifite ibunyuze muri Daniyeli Daniyeli agaragare kubiyoberwa kwa bose nuko isi igomba kugera ubwo inanirwa ibibazo ifite ikabiburira igisubizo abantu bazi Imana bonyine bafite umwuka w'Imana bakaba ari bo basigarana igisubizo gusa kandi icyo gisubizo ntabwo ari ikigarurira isi umutekano no kutarwara n'ibindi ahubwo nuko bazaba ari bafite amagambo y'ubugingo ahesha umunyabyaha ibyiringiro nubwo yapfa ariko akajyana ibyiringiro by'ubugingo buhoraho aha rero niho twari turejo ariko tubona ijambo Babeli ko ryerekeza ku irembo ry'imyizerere itandukanye cyangwa imana nyinshi nyamara Yesu nawe avuga ko ari we rembo igihe avuze ko ari we rembo nuko hari andi marembo yari ariho ariko adahesha uyanyuzemo ubugingo buhoraho Yesu yarangira avuga ati ni ingenzira n'ukuri n'ubugingo kandi ni ingerembo ry'inama
ahangaha ndagira ngo tubumve neza nimba babiri bivuga imyizere ritandukanye bibiliya yarayitubwiye yuko kwizera kugomba kuba kubera kw'Imana ndetse n'umubatizo wagombye kuba umwe ariko kuko hari amarembo menshi imyizere nayo ni myinshi ku isi imibatizo nayo ni myinshi ubwo rero ni Imana zirarenga imwe niyo mpamvu bibiri tubwira ngo Yesu niwe rembo niwe nzira no kwina ubugingo turacyakomeje rero birakomeye cyane impamvu uvuga ko bikomeye nuko igihe cyose ubutumwa bwiza buvuzwe nahandi muzajya muzabimenye ubutumwa bwiza iyo buvuzwe nabwo habone kumubare wababwiyegurira nabwo habone kumubare wabihana abantu bihana cyangwa se bagaragara nk'abihaniye iyo ari ubutumwa gusa ndagisubiramo hari ubutumwa hakaba n'ubutumwa bwiza iyo ari ubutumwa gusa insengero ziruzura abantu baza babyitabira ari benshi bakagaragara nk'ababyemeye ariko ubutumwa bwiza bwo aya ntabwo bwemerwa na benshi aho niho bitandukanira bashobora kugaragara nk'abaje bakabwumva ariko igihe cyo kubugira ubwabo ntabwo bijya bikunda impamvu ni iyihe Noa yari umubwiriza w'ubutumwa bwiza niko Petero avuga ariko yabonye bangahe bangahe abwirije imyaka ingahe 120 ariko uko yabwirizaga ubutumwa bwiza abantu barabwumvise ariko nibemere cyakabiri Yesu imyaka yamaze abwiriza afite imyaka 28 n'irindwi kugeza agejeje 30 n'igice abigishwa 12 nabo bari bagifite ibibazo bya Bayuda n'amakimbirane y'abigishwa abwiriza nazura ntabwo yakurikiwe na benshi kugeza ubwo yavuze ngo arabivuga arabyandikisha ati muharanire kunyura mu irembo rifunganye ati kuko irembo rifunganye bari nyuramo naho irigari rikanyurwamo ubutumwa bwiza rero nimuzabutegeho umusaruro w'abihana cyangwa abahinduka kuko ntabwo kamere y'umunyabyaha ibwemera nyamara Yesu yigeze yavuga ngo aho intumbi iri hose niho inkongoro intumbi zivugwa n'izihe aho abantu babwiriza ibintu bidasobanutse umubare uba munini abantu bagakandagirana abantu bakabyigana ariko ubutumwa bwiza aho buri ntabwo inkongoro zihaboneka ziboneka intumbiri cyo bucyumva utagira ngo wenda ni imigani ya Bibiliya ntacyo Bibiliya zitavuze ni ubona utemera ubutumwa bwiza ngo ubwiyegurire bukwirunduriremo nuko ubutumwa bwiza bubyara umusaruro mukeya ariko uvutse wo ubari muzima kurenza ko haboneka imibare minini y'abarwayi haboneka bake ariko bazima ubutumwa bwiza nuko bukora ntabwo bwemerwa n'abantu benshi uyu munsi rero tugiye kugaruka muri Danieli ariko uyu munsi ntabwo twiga uko cya gishushanyo giteye nk'uko mukireba hariya ahubwo uyu munsi tugiye kwiga ririya buye ryonyine gusa undi mugabane wa kiriya gihanga n'igituza n'amatako n'ahandi tuzakomeza tuhiga ejo twabonye ishusho yabyo gusa impamvu yabyo uyu munsi tugiye gutangira tubyige ariko duhereye kuki kwibuye ryonyine gusa niryo tugiye gusesengura Danieli igice cya kabiri umurongo waho wa 34 Danieli igice cya kabiri umurongo wa 34 turambuka tujye no ku murongo wa 44 nongera kubibutsa yuko hari ibyigisho amadini yigisha hari n'ibindi adashobora kwegera kubera yuko abyegereye
byazamura intekerezo z'ababyize bakabaza babaza bati kwibi twabyize muri bibiliya ko tutabigira iwacu bituma rero batahagera ndetse haraho tuzagira twiga tubone ko hari n'amadini adajya kundisha abayoboke bayo gutunga bibiliya kugira ngo batazagira ubwo bahumuka bakayisomera bakaba bagira ibyo bamenya abandi batababwiye kandi kubera yuko abantu ba nubundi kamere yabidakunda bibiliya bahabwa ubwo batanababazwa nuko badafite bibiliya atari amafaranga babuze ahubwo nibigeze bayibarishishurira ngo batazisomera bakagira ibyo bamenya byinshi Danieli 2:34 urabyitegereza uwo ni Danieli ubibwira nde Nebukadinesari urabyitegereza ubwo abo twagitangiranye iki cyigisho barimo barumva ubivuze n'uwabibwira ni Danieli ubibwira Nebukadinesari Danieli iryo zina Danieli iryo zina ubwaryo risobanura abantu bari mu rubanza impamvu bari mu rubanza ni iyi ejo twabonye ko umwami yatanze itegeko byo kwica abanyabwenge bose kandi na Danieli yari umuki ubwo rero yarashyizwe mu rubanza niyo mpamvu Danieli bisobanura abantu bari mu rubanza urabyitegereza 34 ukibyitegereza ubwo arimo aritegereza kiriya gishushanyo tureba hariya urabyitegereza ukibyitegereza ugezaho ibuye ryaziye cyangwa ryaziye ariko ni ryaziye ritarimbuwe n'intoki ryikubita ku birenge by'icyo gishushanyo by'ibyuma n'ibumba rirabimenagura ukibyitegereza ubona hahubutse iki ibuye icya kabiri ritarimbuwe n'iki n'intoki z'abantu akungako ndagatindaho kuki iribuye ryamanutse ritarimbuwe n'intoki z'abantu mucye mwumva ibintu neza iya mbere nuko ubwami bwose buvuyeho bukurwaho n'abantu bakuyeho abandi bakoresheje imbunda bakoresheje intwaro runaka bakarasa bakoresheje amaboko yabo bakavanaho ubwami bagashyiraho ubundi ubu bwami rero iribuye ryo nabwo ari ubwami bugiye kunyura mu maboko y'abantu oya nabwo ari imbaraga z'abantu bari buvaneho abandi ahubwo iribuye turi buze kureba icyo risobanura ryo nabwo riri bwifashisha abantu ngo bakureho bagenzi babo oya ahubwo tubanze tujye ku murongo wa 44 wa cya gice cya kabiri nuko ku ngoma z'abo bantu nuko ku ngoma z'abo bantu imana yo mwijuru izimi kubundi none ubwami bw'imana bugiye gukoresha imbunda oya kuko nabwo butashyizweho n'abantu ni nayo mpamvu butari bukureho ubundi bukoresheje abantu mubyumve neza hanyuma y'abo bantu abo tutavuze mubihorere abo twabihoreye ko tuzabyiga ejo ahubwo tugendereye ibuye urabyitegereza ugeza aho ibuye ryaziye ritarimbuwe n'intoki z'umuntu ari we wese rikubita ibirenge bivangavanzemo ibumba n'ibyuma rirabijanjagura noneho 44 nuko ku ngoma z'abo bantu imana yo mu ijuru izimi ku bundi bwami butazahanguka iteka ringana iki kandi ubutware bwabwo ntibuzazungurwa n'irindi shyanga ahubwo buzamenagura ubwo bwami bwose bukabutsembaho kandi buzahoraho iteka ryose 45 uko abonye ibuye ryavuye ku musozi ritarimbuwe n'intoki rikamenagura ibyuma n'imiringa n'ibumba n'ifeza n'izahabu niko Imana ikomeye yayishura ubwami umwami bizaba mu bihe bizaza kandi zozozi nizo ukuri no gusobanurwa kwazo ni guhinyurwa ngiryibuye tugiye gutindaho ryavuye ku musozi ritazanywe n'intoki z'abantu
riraza riramanuka Nebukadinezari arabireba riramanuka arabireba ryikubita ku birenge. Ejo twabonye ko ryakubise agahanga, niryakubita igituza n'ibibero, niryakubita amavi, ahubwo riza rigendereye iki? Ibirenge byo hasi. Twabonye yuko nimugoroba ubwo ritakubise ibice byo hejuru, bisobanura ko ubwo bwami bukigeje gute bukiriho. Deka wenda se nkuba kopeza gakeya iryo somo nubwo tuzarigarukaho. Daniel igice cya karindwi umurongo wa 12, Daniel igice cya karindwi umurongo wa 12 tuzahagaruka, nimugire ngo wenda nukuzarondogora kugira ngo ikigendero kivugwe. Daniel karindwi 12, za nyamaswa zindi zinyagwa ubutware bwazo, ariko zirekerwa ubugingo bwazo kugira ngo zimare igihe zategetswe kumara. Mu yandi magambo, nitugera muri Daniyeli igice cya karindwi nibwo muzumva ijambo za nyamaswa zindi wabonye zinyagwa iki? Ubutware bwazo, ariko zirekerwa. Ubwo rero ni nkaho bakavuze ngo bwa bwami ntabwo bwavuyeho, buragaragara nk'ubutariho. Ariko nimba zararekeye ubugingo, ubwo zacyageje gute? Ziracyahari, ahubwo zahinduye uko zakoraga, bituma abantu bagira ngo nizigihari, ariko imikorere yazo igenje ite? Urugero, twabonye ko ku ngoma ya Nebukadinezari abapfumu bakoze umurimo uteye ubwoba, none abapfumu baracyariho? Ubwo bariho, n'abaraguza barahari? Yego. Ubwo rero Nebukadinezari agaragara nk'utariho, ariko ibyo yakoreshaga mu ngoma ye byo biracyagenza gute? Biracyakora. Ahubwo uburyo bikoramo nibwo burimo bujijira abantu, nibamenye ko bakiri i Babuloni, nubwo bari mu Rwanda nibamenye ko bari i Babuloni. Ikindi, Babuloni Nebukadinezari kubera ubuhangange yari yaranyaze amahanga, ananyaga na Israheli, Abayuda arabanyaga, ndetse mu banyazwe na Daniyeli na bagenzi be bagendamo bajya he? Hehe? I Babuloni bagenda babishaka? Oya. Ninde muntu wa mbere wariganyijwe? Na Adamu na Eva barariganyijwe, kugeza ubwo birukanwa mu ngo bya Edeni baranyaga Satani arabanyaga arabatwara, abajyanye bageze mu bunyage, bageze mu cyaha, babyarirayo. Aho rero natwe, nawe, nge nawe, ubishaka tutabishaka, twavukiye mu bunyage, twavukiye i Babuloni, twavukiye mu bunyagano. Kandi abari mu bunyage ntabwo bakora ibyo bashaka, ahubwo bakora ibyo uwabanyaze agenza ate ashaka. Niyo mpamvu iyo ushatse gutekereza ibyiza utabishobora, kuko uri mu bunyage, ugomba gukora ibyo wakunyaza ashaka. Kandi abari mu bunyage ntabwo baramya Imana. Nibashaka kuyiramya bazayiramye bari i Yerusalemu, none ko bahavuye ntabwo bari buramya Imana. Ntabwo bari bujye guterana ngo basenge, nibanajyayo ntabwo bari busenge ngo bishoboke, kuko hari itegeko ribabuza gusenga mu kuri no mu mwuka. Ushobora kuba uri hano nangereka no, wenda no gukoresha mvuga ngo ushobora, urahari, ariko kubera kuri mu bunyage ntabwo ibitekerezo byawe biri hano, kuko nibyo byanyazwe. Ntabwo hanyazwe inyama n'amaraso, hanyazwe ibitekerezo, biranyagwa. Bimaze kunyagwa bijya mu butware bwa Satani, abantu bajya mu nsengero, ariko imbere habo nihajyane nabo, ubareba akabona baje, ariko imbere hagasigara mu kazi ko mu bunyage. Abantu rero bavukiye mu bunyage, babishaka batabishaka baranyazwe. Niyo mpamvu mu bintu bitagitera ubwoba Satani ni ukubuza abantu kujya mu nsengero. Zaruzuye, uravuga gatoya washyira inzu yawe wayihindura urusengero ugahita haba hato. Ntabwo ibyo bigitera ubwoba Satani, ikimutera ubwoba ni uko imbere naho hajyana nabo. Iyo ahasigaranye ikadire y'inyuma aho yajya hose nta kibazo bimutera Satani. Hano rero zanyazwe ubutware zisigarana ubugingo. Tugaruke kuri ririya buye.
Gambere twabonye yuko ku ngoma zabo bami Imana yo mwijurizimika ubundi bwami bwambere muhumbe neza ubwami bwambere bwabayeho bwari ubw'Imana Satani azana ubundi bwami abera abantu umwami Imana ifite abibereye umwami Satani ifite ababereye umwami kandi amahame bagenderaho aratandukanye ay'Imana atandukanye na ya Satani Bibiliya itubwira ko mu rwandiko rwa mbere rwa igice cya 3:8 haravuga ngo ukora ibyaha wese nuwande nuwa Satani ngo kuko herembere na mbere Satani akora ibyaha ubwo rero bari mu ngoma ya Satani ikibaranga ihame ribaranga ni ugukora ibyaha abari mu ngoma y'Imana Bibiliya itubwira ngo namwe mwe mukiranutse nkuko so mu ijuru Bibiliya ivuga ngo uwabyawe n'Imana nakora ibyaha ngo kuko imbuto y'Imana iguma ngo nakora ibya kuko yabyawe n'Imana izo ngoma ebyiri uri mu ngoma yande uri mu ngoma yande ingo murimo rero ubwa murimo tugiye kubona ibuye rigiye kuza riburimbure ririmbure ubwo bwami icyitonderwa igihe Adamu na Eva bari bamaze gucumura bwa mbere nusoma neza Bibiliya igice cya mbere cy'itangiriro umurongo wa 28 kumanuka Imana yajyanye abantu bashyira mu ngo bya Edeni irababwira ngo nimutware iby'Imana imaze kurema ibishyira mu biganza by'abantu ngo babitware bari abatware b'iby'Imana yaremye Imana ikaba umutware w'ibyaremwe byose n'umuntu urimo Satani aje igice cya 3 ubwo twakize ku gicu kiva kugwa k'umuntu acumuza Adamu na Eva ubutware bari bafite buhabwa nde Satani arabujyana bahinduka mubo Satani atwara ahinduka umutware wabo ubwo bari bafite barabwamburwa bushyirwa mu maboko ya Satani Satani asigara ariwe ubuhindutse umutware w'isi n'ibirimo ndetse muri Yobu igice cya mbere umurongo wa 6 hatubwira yuko abana b'Imana bajya gushengerera Uwiteka na Satani akagenza ate kugeza ubwo Imana ibaza Satani ati niko Satani uturutse urava he Satani asubiza Imana ngo nurutse mwisi kuyizerera no kuyitambagiramo hari wenda reka nkoresha imvugo dusanganywe wenda reka nkoreshe imvugo y'abadivanisiti inama y'itorero inama y'itorero iyo bavuze inama y'itorero baba bavuga abakuru b'itorero na buri muntu w'icyiciro ahagarariye sibyo ibyiciro byose biri mu itorero biba bifite ubihagarariye bakarema inama iya guverinoma nayo ibifite abantu baturuka hatandukanye bayirema none igihe Imana ikoze umunsi mukuru hagomba kuboneka abantu bahagarariye amasi bari buze muri ibyo birori kugira ngo batange raporo hagomba kuba haragiye Adamu none Adamu nawe yamaze guhinduka umwe mu bagirize ubwami bwande bwa Satani nabwo Adamu ari bugende ahagarariye isi kuko yagurishije ubutware bwe ubwo uri bihagarare ninde ninde ni Satani kuko yanyaze isi n'abantu ahinduka umutware wayo ubwo rero igihe Imana igiye guhamagara abayishengerera bahagarariye andi masi Satani ni uri bugende ahagarariye iki iyi si akigerayo Imana tuturutse he mvuye gutambagira isi no kugenza gute no kuyizerera kugira ngo ibyo bintu byumve neza bya muri Luka igice cya 4:5 reka aho tuhasome Luka igice cya 4:5 nge nahageze ngiye kwihuta umwanzi aramuzamura amwereka ubwami bwose bwo mu isi mu kanya gato aramubwira ati ndaguha ubutware bwabwo n'ikuzo ryabwo kuko ari njye wabugabanye kandi mbugabira uwo nshaka ungana iki wese ninde wabibwiraga undi Satani yabibwiraga nde yarabeshyaga ntiyabeshyaga Satani ntabwo yabeshyaga kuko isi yari yahawe umuntu umuntu aratsindwa atsindanwa n'isi Satani arabijyana none uyu munsi Satani arahagararira isi
agiye kuyivuganira nk'umutware wayo. Noneho Yesu aje mu isi rero Satani amubwiye ati ngwino hano umubwire biriya byose nagenje ne ubu bwami bwose narabugabanye, none uwo nshatse ndabumugabira, nawe ngiye kukugabira rero, ariko ubanze umpfukamire undamye, buriya bwami bwose n'ikuzo ryabwo nabigabanye ndagenza ne ndabiguha. Ntabwo Satani yabeshyaga, yari yaragabanye iyi si nubwo atari wowe wari warayiremye, yari yaragabanye abantu bayirimo, arangije agira ngo na Yesu ari bugurisha umurage we nk'uko Adamu yawugurishije, ati rero mpfukamire undamye. Kandi abari mu butware bwa Satani nk'uko abana b'Imana baramye Imana, na Satani agomba kugira abagenza bate abamuramya. Ndagira ngo ubwire ko abantu bari aha bagiye bakora ibintu bijyanye no kubandwa, kuraguza n'ibindi, ntabwo iyo mihango bayikora badapfukamye, bishoboka barapfukama bagakuramo n'inkweto. Bagomba kubaha aho bari kuko umwami wabo ni uwo kubahwa, niyo mvugo nkoresha. Kandi hagomba kuboneka ibitambo, murabyemera? Amatungo aricwa, kandi hagomba kuba hari umuntu mukuru uyoboye iyo mihango, umutambyi mukuru. Abantu bakaranya Satani batabizi. Uyu munsi rero ubwami bwa Satani burimo ibihumbi n'ibihumbi, nubwo abantu bajya mu nsengero, kuko nimba Satani yabwiye ati numpfukamire ukandamya, Imana nayo irashaka ko abantu bayiramya. Nimwubahe Imana muyihimbaze, muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko n'ibirimo. Satani nawe agomba kugira abamuramya, kandi mu kumuramya kwe ntabwo ari ngombwa ngo abantu bagire bavuga ngo Satani ndakuramya, ahubwo ukora ibyaha wese n'uwande. Ubwo rero abantu baba baramya Satani nubwo byagaragara ko batabishaka, baba barimo baramya Satani nubwo byagaragara ko batabishaka, ariko baba bari mu kumuramya. Rero numva neza iri jambo, ubwami nuko ku ngoma zabo bami, Imana yo mwijuru izimi kubundi. Ubwami bwa Satani bukorera hehe? Ejo twarahabonye nejo bundi, bukorera he? Mu mitima y'abantu niho ubwami bwa Satani bukorera, niho abonanira n'abantu bari mu butware bwe. Ubwo bwami bwa Satani bukorera mu mitima y'abantu, niyo mpamvu biriya tubwiye ngo ku ngoma zabo Imana yo mwijuru izimika ubundi bwami, kandi aho bwimye Bibiliya tubwira ngo nibuzahanguka iteka ringana iki byose. Tugaruke muri Bibiliya, Yesu arimo agenda aganira n'abantu, yigisha, akiza abarwayi, abwiriza, abantu bamwegera batari ko tubwire ubwami bwawe buzaza ryari. Yesu ni umwami? Yego. Yesu abasubiza ngo iki? Ati nabwo buzaza kumugaragaro, ahubwo hehe buri hagati muri mwe. Ninde wavugwa kugone noneho? Yesu Kristo. Kuko umwami abaho kuko afite ubwami, kandi ntabwo umwami abaho kubw'amashyamba n'imigezi n'imisozi, ahubwo ariho kubw'abaki? Kubw'abantu. Abantu bashaka kumenya igihe ubwami bwa Yesu buzimikirwa, arababwira ati ntabwo buzaza kumugaragaro, ahubwo buri hagati muri mwebwe. Ndetse uretse naho honyine, Yesu nagiye atavuze ngo ubwami bwanjye si ubw'iyi si. Iri buye rero igihe Bibiliya ivuze ngo nuko ku ngoma zabo bami, nuko ku ngoma zabo bami, Imana yo mu ijuru izimi kubundi. Abo turi kumwe mu cyigisho, ubwo bwami bw'Imana bwaraje, niburaza bwaraje, ahubwo icyo butari mu gukora ni ukwimikwa ku mugaragaro, buri hagati y'abantu. Nitujya muri Bibiliya neza, turahabona ibisambo bibiri byabambanywe na Yesu. Ndashaka kwivugira kuri umwe. Umwe yaravuze ngo nugera mu bwami bwawe uzageze gute? Uzanyibuke ubwami bwa Yesu. Yesu nawe ahita bumushyiramo uwo munsi, aramubwira ati ubu uyu munsi ni ijuru izina ryawe ryamaze kwandikwa mu bwami bwanjye. Uri mu buhe bwami rero? Uri mu buhe bwami? Ku ngoma zabo bami, hanyuma yabo bami,
Imana yo mwijuriza imikubundi bwami ikoresheje iki? Ikoresheje ririya buye ryamanutse ritarimbuwe n'intoki z'umuntu rije kumenagura ubwo bwami bwose ngo ributsembeho. Kandi biriya tubwiye ngo aho buri bwime buri imiteka narindi shanga rizabuzungura. Urabufite ubwo bwami bwa Yesu mu mutima ko butazaza kumugaragaro? Uburindiriye ko buzaza kumugaragaro? Mbere yuko bwima kumugaragaro, burimo burima mu buryo butagaragara, burimo burima mu buryo bwa bucece, burimo burima mu mitima y'abizera babwakira bagahinduka abayoboke b'ubwo bwami, bakumvira Imana n'ijambo ryayo, bakemera amategeko y'ibwami, bakemera amategeko y'umwami wabo, bakayoborwa n'iri jambo aho kuyoborwa na kamere imwe iyobora ubwami bwa Satani. Kuko umutima wa kamere ari umwanzi, kandi uwo mutima wa kamere ni uburyo Satani yashyize mu muntu bushoboza umuntu kuramya Satani. Umutima wa kamere ni umwanzi w'Imana. Tugaruke nanone muri Bibiliya, twabonye ko muri Luka Satani abwiye Yesu ngo numfukamire ukandamya, ubu bwami bwose ninjye wabugamanye, ndagenza gute? Ndabuguha. Uyu munsi tugiye kugeza muri Matayo. Matayo igice cyaho cya gatandatu umurongo wa cumi. Reka dukoreshe ku murongo wa cyenda n'uwa cumi kugira ngo twumve neza. Matayo gatandatu umurongo wa cyenda n'uwa cumi. Nuko musenge mutya muti: Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe, ubwami bwawe, ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba hehe? Tubanze turebe noneho nimba tumaze kwemera ko hari ubwami bw'Imana. Ubwo Imana ifite abantu bari mu bwami bwayo, kandi abo bantu bari mu bwami bwayo ni abavandimwe. Data wa twese uri mu ijuru, ubwo abandi bose basigaye muri ubwo bwami ni abaki? Ni abaki? Ni abavandimwe, kuko baremera ko bafite Imana imwe. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Ntabwo abantu bashobora kubaha Imana bakiri mu butware bwa Satani, nibishoboka? Oya, kugira ngo bubahe Imana ni uko babanza kwiyandikisha mu bwami bwayo, bakemera ko izina ry'Imana ari iryo kubahwa. Abo byabayeho rero baravuga ngo ubwami bwawe bugenze bute? Noneho iby'Imana ishaka rero ko biba mu isi, bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru. Ntabwo haba amadini arenga rimwe mu ijuru, ntabwo haba abantu bangana mu ijuru, ntabwo haba amacakubiri mu ijuru, ntabwoko bubayo. Abantu bose bava inda imwe. Niyo mpamvu bavuga ngo data wa twese. Abari muri ubwo bwami bw'Imana rero bayoborwa n'uwo mwami, kandi ubwami bwayo buba buri mu mitima yabo. Ubwami bwawe buze, ubwami bwawe buze. Ahubwo ikintu tutarimo tutarageraho ni iki Imana ikoresha yimi ku bwami bwayo? Abo twakurikiranye ni rya buye ritarimbuwe n'intoki ryaje rije kumena ubu kugira ngo ribonaho ryimi ku bw'Imana, rirabanza ririmbure ubwa Satani. Muri Matayo 21 umurongo waho wa 42. Matayo 21 umurongo wa 42. Yesu arababaza ati: nimwari mwasoma mu byanditswe ngo ibuye abubatsi ibanze niryo ryahindutse rikomeza ifuruka? Ibyo byavuye ku Uwiteka, kandi ni ibitangaza mu maso yacu. Nicyo gituma mbabwira yuko ubwami bw'Imana muzabunyagwa bugahabwa ishyanga ryera imbuto zabo. Nimwari mwasoma mu byanditswe ngo ibuye abubatsi ibanze niryo ryahindutse rikomeza imfuruka, ati ibyo byavuye ku Uwiteka kandi ni uzabisohoza. None ubwami twabonye ejo tubutangira, tutarinjiramo cyane, tuzakomeza kubwinjiramo ejo. Nagumije kwirengagiza uwa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu. Ubwo bwami bugomba gukurwaho n'iki? N'iki?
nibuye kandi bibiliya idushinje ko iribuye abantu bagenje bate bararyanze bararyanze kandi baryanga ari ryo ryonyine inyubako yose igomba kubihagaze hejo muyani magambo imyizerere yose ubukristo bwose budafite Yesu Kristo ngo abe umwami n'umukiza wabo imisengere y'uburyo bwose uburyo abantu bakunda amateraniro uburyo abantu bajya bavuga ngo Yesu ashimwe mu buryo butangaje iyo nyubako ibiri kumusenyi ibiri kumusenyi kuko nimba fondasiyo yayo idashingiye kuri iribuye iyo nzu kugwa kwayo kuzagorana kuzaba kunini cyane Yesu ati ni mwari mwasoma ko hari ibuye abubatsi banze kandi iyo buye rikaba ryarishinzwe kurimbura ubwami bwose bwa Satani kugira ngo icyo kibanza bwari buteretseho Imana ihimi ku bwami bwayo butazahanguka 44 iki gice cya 21 icyitonderwa uzagwira iryo buye azavunagurika ariko uwo rizagwira wese rizamumenagura rimugire ifu amahirwe ari he nimumfashe umva maze mutekereze neza bwa mbere hari ubwami bwande bwa Satani bwimitswe he mu mitima y'abantu kandi bibiliya yatubwiye ngo hanyuma yabo bami uwo turimo tuvuga ninde ni Satani hanyuma yabo bami mbere y'ubwami bwose bwo mwisi hari umuyobozi bwa wabwo mukuru wa wundi wabwe Yesu ngo ubu bwami bwose ni ikuzo ryabwo ni njye wagenje ni none rero mbere y'uko ubwami bwo mwisi bukurwaho hari ubwami bwari mu mitima y'abantu bwa Satani none igikoresho cy'Imana mu gukuraho ubwo bwami bwa Satani ni iki ibuye ibuye iryo buye rero Bibiliya yatubwiye ngo abantu bararyanze ariyo mpamvu amateraniro nk'ayaba ababwiriza bakabwiriza impano zigatangwa igihe cyo guhamagara abantu biyegurira iryo buye ngo ribakize abantu bakiyangira niyo mpamvu ndasubiramo ni mwari mwasoma mu byanditswe ngo ibuye abubatsi banze baryanga kandi ariryo ryari ryo gukomeza iki imfuruka none umuntu wese uryanga rero ubwami yiringiraga Bibiliya yatubwiye ngo azabunyagwa kuko yanze ubw'Imana asigaranye ubwa Satani watsinzwe none hepfo kandi rero uzagwira iryo buye azagenza ate azavunagurika ariko uwo ryo rizagenza gute rizagwira rizamujanjagura rimugira ifu amahirwe ari hehe ngaho n'uwo rigwiriye n'urigwiriye ngaho nimutekereze neza mutekereze hari abantu babiri hari uzarigwira hari n'uwo rizagenza gute rizagwira amahirwe ninde muntu ufite amahirwe kurenza undi n'uzagenza ute n'uzagwira iryo buye yego nimutekereze nimutekereze mutekereze cyane kuko amahirwe yawe ari kuri uyu murongo nutarigwira rizakugwira amahirwe ufite nayahe nuko urigwira hakiri kare nuko wirangaraho rikaguhanukira iribuye twabonye ngo ryashigutse ku musozi ritarimbuwe n'intoki z'umuntu wese rije kumenagura ubwami bwose kugira ngo Imana yo mu ijuru ibonaho yimika ubwayo akaboko noneho tuvugire rimwe ntabwo biri mukunda ndashaka rero nakaboko yego aravuga ati nge ndumva amahirwe afite uzarigwira wowe ati nge ndumva amahirwe afite afitwe n'uwo rizagwira nibyo reka turebe none icyo bibiliya bivuzeho icya mbere uzagwira iryo buye azavunagurika aha cya kabiri uwo rizagwira rizamujanjagura rimugira iki ifu
amahirwe amahirwe ari he uzagwira iryo iryo buye wenda zavunagurike ariko bazamwunga nibyo ni muri gwire rero bigishoboka ni muri gwire bigishoboka bigishoboka muri gwire utazarigwira wese byo ryamaze kumanuka ritarimbuwe n'intoki z'umuntu rije kugwira no kujanjagura ucyumve neza amahirwe ubwo mubonye ari urigwira rero nimwemere imbaraga y'ubutumwa bwiza nimwemere imbaraga iri muri Yesu kugira ngo ihindure ubugingo bwanyu cyo kwera kugira ngo bigerweho umwuka naza azatsinda bisi Yohana 13 umurongo wa 8 umwuka naza azatsinda biki abamaze gutsindwa bakemezwa icyaha imitima yabikorwaho bakumva baranyeganyeze cyane abasinziraga bagasanga babuze ibitotsi abambaraga bagasanga bataberewe abaryaga bagasanga bataryohewe kuko bagwiriye iryo buye umwuka wera naza azatsinda bisi abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka ako gahinda ko mu buryo bw'Imana rero gatera kwihana kuticuzwa niko gasobanura kurigwira niko gasobanura kurigwira kandi itangiye umurimo ni nayo ukomeza hagowe rero umuntu uri bwange kwemera ubutumwa bwiza ngo buhindure umutima kandi mu mitima y'abantu harimo amabuye niyo mpamvu ibiro bangu nzabakuramo umutima ukomeye nk'iki nibuye ubwo butumwa bwiza wari wabubonamo imbaraga Pawulo ati nibunwo zisoni kuko muri bwo hari mwimbaraga ihesha uwizera gukira kuko abantu bashobora kubura ubugingo buhoraho ngo nuko bavukiye mu bwami bwa Satani kandi umukiza wabahari iribuye Danieli abwira Nebukadinezara ati nyamuna wabyitegereje ubona haje ibuye ritarimbuwe n'intoki z'umuntu ryikubita ku gahanga ku gatuza hehe ku birenge kuko ahatari ibirenge igihimba cyo hejuru naho cyabona gihagarara mwabyumva neza kandi ku birenge nituhagera hari amano angahe ubwo ni nako hari na mami icumi mu gihe cya kera tuzavugaho ayo mami rero kuko yose asa nkaho azingiye ku birenge niyo mpamvu ibuye ariho ryibasiye cyane niho ryibasiye cyane none uraba mu bwami bwo mu isi unabe mu bwa Satani Bibiliya yavuze ngo ubwami bwa Yesu ntabwo buzaza kumugaragara ahubwo buri hagati mu bantu ababivugaga ntabwo Yesu yigeze ababwira ngo buri hagati muri mwe ngo bahite basobanukirwa ubwo ari bwo kuko ubwo batekerezaga bw'abaroma Yesu yari yababwiye ati ntabwo ari ubwo ngubwo ntabwo ari ubw'isi ikindi nanone Bibiliya iti ibuye abubatsi banze igihe urusengero rwa Yerusalemu rwubakwaga bwa mbere na nyundo ihonda amabuye yigeze yumvikana ku rusengero rwa Salomo amabuye yose yubatse urwo rusengero bayavanaga iyo yacongewe iyo ngiyo mujya mubona aya babakisha mu mihanda muzaho bayacongera bayazana sakuriya wenda hari abashobora kuba barahabonye amabuye yose yubatse fundasiyo cyangwa urusengero rwa Salomo na narimwe bahonderaga aho ngaho na rusaku rwagomba kumvikana Yerusalemu n'uyu munsi nabwo igihe Imana itangiye kubaka ubwami bwayo mu mitima y'abantu itangiye kubaka inzu y'umwuka mu bantu nabwo ishaka kuyubaka harimo urusaku rw'abantu urusaku rw'abantu mu gakiza k'Imana nabwo Imana irushaka ngo ye baba ndarimbutse ndapfuye mana wandemeraga iki urwo rusaku rw'amabuye nabwo rwigeze rwumvikana ku nyubako Yerusalemu bayazanaga conze bakayashyira mu mwanya wayo baza kubona hari umwanya usigaye mu mfuruka z'inzu baburibuye bahashyira kuko bayazanye bayaconga bayaconze ni baconga bakurikije uwo mwanya bari burishyiremo
bayazanya abamatoya bayazanya abamanini cyane baburi rihakwirwa babona ibuye hafa aho bagiye kuriterura bati wo yiringi nabo tuzu warizanye nanubwo twiye turi cungana nayandi murireke bageza bate bagerageza yandi babura na rimwe ryakwirwamo bagaruka kuri ryabuye utanze inama atari ko ryabuye mwarigerageje bundi se ryabuye ryavuye umuntu wese ubonetse wese aryicaraho baryihanagujeho mu birenge iriwe nago ryagira umugabane mu nyubako y'urusengero rwande baraguma bararyanga bararyanga ariko babura uko iryo bahashyira bisoza bagenje bate bariterekamo babona niryo rikwiriyemo batazi warizanye ibuye abubatsi bagenje bate niryo ryahindutse rikomeza imyaka umaze urwanya Imana irahagije nimba wumva ugishaka kwirwanya nakubwira iki komeza uyirwanye birakureba umugabo umwe umusore umwe umugabo umwe yashyizeho ihame ryo kurwanya Imana ashingiye ku byo yaremye ngo bitari kuri gahunda aragenda ahuza abantu dore ko abantu burya bitabira ibintu byose bishoboka arabatwara abashyira ahantu hari igiti kinini cy'inganzamarumbu kinini cyane arangije abereka imbuto z'inurusu z'icyo giti inurusu zigira mbese igiti kigira urubuto akabuto kanini oya nigato rwose ukurikije uko igiti kinuzu cy'inganzamarumbu kingana arangije ati nimba Imana ifite ubwenge ikaba ifite itekereza ni gute wafata igiti kingana gutya gifite ibishami binini ukagiha utubuto dutoya abantu batekereza batekereje batari kwa mugani koko uko igiti cyakabaye kinini n'imbuto zacyo zagombye kuba abajyana ku ruyuzi uruyuzi ururuvaho imyunga abantu barya ati ngaho nawe ndebera reba ukuntu uruyuzi rungana urebe n'umwungu uriho ukuntu ungana urakurikira bareba umwungu munini cyane bareba urwo rubuto rw'uwo mwungu rw'urwo ruyuzi ati ngaho nimundebere inurusu nini ifite utubuto dutoya uruyuzi ni akantu k'agashoro kameze nk'umushumi gafite imyungu 30 kandi binini cyane abantu bose batangira kumva batereye Imana icyizere ngo ibyo yakoze ntabwo biri kuri gahunda mu gihe bakiraho ngaho bari muri munsi y'icyo giti bamaze kwemera ubuhakanyi bw'uwo muntu wabashyize kuri gahunda maze haza ikintu gisa n'umuyaga umuyaga mwinshi cyane urahuha cyane amashami aranyeganyega cyane za mbuto zirahunguka zihungutse ba bantu barebye hejuru bikanze ko ishami rigiye guhanuka rikabagwira ngo bagende ubu buto buragenda bugwa mu jisho ubundi bugwa mu maso buguye mu maso baribyiringira ariko basanga ntabwo ijisho ryamenetse uwambira ati Imana ndagushimye Imana ndagushimye yuko wabonye ko iki gita abantu bazakinyura munsi ukagiha utubuto dutoya Yesa kubu twatangiye guhinduka abahakanyi bawe Imana iyo utubuto tutugwire tube dufite ibiro nk'iby'umungu ninde wari kuba kiriho birumvikana igihe umaze urwanya Imana rero kirahagije urwanya amategeko yayo ukumva utakwemera Bibiliya ukumva iby'agakiza abantu babwiriza bitakureba bumuyirwanyira cyaguha umwanya Bibiliya iravuga ngo utu ku mwana w'Imana zageza ati ariko icyitonderwa utu ku mwuka wera kuko mwuka wera nibwo buryo buheruka Imana yashyizeho mu kwemeza umuntu ko ari umunyabyaha none niwemera nimba utemera Yesu Kristo ko ari umwana w'Imana nunemera ubuyobozi bw'umwuka wera Yesu arakubwira ngo utu ku mwuka wera we nazageza ati reba igihe umaze utemera ubutumwa bwiza reba igihe umaze wa wishimira kuba umunyedini gusa ukaza nk'uko abadubanda rugenda ukumva amaterano ukumva ni meza ukumva ejo wagaruka ariko bavuga bati abashaka kwiyegurira Imana iryo buye ugahita uryanga reka kurigwira ryo rizageza gute rizakugwira kandi uwo rizagwira wese nta mwunzi nta muntu ushobora kuhadoda nta muntu ushobora kuzahashyiraho sima kuko ni uguhinduka ifu urahita mu buhe bwami Satani ati numpfukamira ukandamya ubu bwami bwose ni njye wabugabanye ndabuguha Yesu ati oya Satani haranditswe ngo uramye Uwiteka Imana yawe aba ariyo ukorera hagati ya Satani n'Imana urahitamo kuramya nde urahitamo kuyoborwa nande kandi bose ni abami tujye muri Yohana
cumi na kabiri. Cumi na kabiri, umurongo waho wa makumyabiri n'umunani kumanuka. Yohana cumi na kabiri umurongo wa makumyabiri n'umunani kwigira hepfo. Data ubahiriza izina ryanjye. Nuko ijwi rivugira mu ijuru riti, ndaryubahirije kandi nzongera ngenze ne ndyubahirize. Abantu bahagaze aho baryumvise baravuga bati ni inkuba, abandi ati ni manayi kuvuye uvuganye nawe. Yesu arabasubiza ati, iryo jwi ni rije ku bwanjye, rije ku bwanyu. Ubu rubanza rw'abisi rurasohoye, ubu mutware w'abisi abaye iki? Yesu ati, nanjye ni mani kwa hagati y'ijuru n'isi, nzirereza abantu bangana iki? Ese nawe iri jwi uraryumva nk'inkuba? Yesu ati, ntabwo rije ku bwanjye, ahubwo riravuga ku bwanyu. Ni kubw'inyungu yacu. Aya materaniro ariho kubw'inyungu yacu, ntabwo ariho kubw'inyungu ya Yesu. Yesu ntabwo asabwa kwihana ngo azajye mu ijuru. Yesu ntabwo asabwa kwiyegurira Imana ngo imubabarire. Oya, kuko mu byaremwe byose niwe wagenje ute, niwe wabiremye. Ahubwo iri jwi rimo ribabwira riravuga ku bwanyu. Kandi uyu munsi urupfu rwa Yesu rwambuye ubutware Satani. Bibiliya iti uyu munsi umutware w'abisi abaye iki? Wa wundi wari warayoboye isi n'abayirimo, urupfu rwa Yesu rwongeye kubohoza isi n'abantu. Satani ahinduka igicibwa. Yesu ati, nanjye ni mani kwa hagati y'ijuru n'iki? Nzirereza abantu bangana iki? Nyamara nk'uko twabonye ko hari abantu banze iryo buye, abayuda bararyanze pe, baramubamba, bararyanga, bati ni mwene Yosefu w'umubaji, bararyanga. Abanyamahanga agakiza gatuzaho. None natwe tugiye kugera ikirenge mu cy'abayuda, twange ubutumwa bwiza bw'ubwami. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose, ngo bubu ubuhamya bwo guhamiriza. Hakurikiraho iki? Imeruka. Imeruka rero nuko ryabuye abantu banze baza bakanga kurigwira ngo bakomereke ariko ribomore. Irigiye kurangiza isi hanyuma yabo bami, hanyuma ku ngoma zabo bami bayobowe n'umwami Satani, hanyuma yabo bantu banga agakiza, Imana igiye kwimika ubundi bwami. Irabwamika ku mitima ya bamwe na bamwe bemera agakiza, mu gihe abandi barimo bakanga. Imana muri Yesu Kristo yabwimitse ko ari uri iburyo, abandi uwari uri ibumoso ahinduka ifu, acirwaho iteka. Urahita mu buhe bwami. Twabonye ngo abari mu bwami bwa Satani barangwa no gukora ibyaha, abari mu bwami bw'Imana nibakora icyaha, kuko imbuto yabwo iguma. Uri mu buhe bwami rero, uwarekeraho ubwami urimo ni ubuhe? Ni ubwami bwo gukiranuka. Ibyo ushaka be mu isi nk'uko bibahe mu ijuru, hari ukwera, hari ukuramya Imana, hari uguhimbaza Imana. Ntabwo harimo amacakubiri, ntabwo harimo abasambanyi, ntabwo harimo abajura, ntabwo harimo abanywa ibitabi, ntabwo harimo abasinzi, ntabwo harimo abashinja ibinyoma. Abari muri ubwo bwami ni ingoma yo gukiranuka, n'abari muri ubwo bwami ni abakiranutsi. Ubwami bwa Satani ni ubw'umwijima, aba burimo ni abakora ibyo ngibyo maze kuvuga. Abo rero n'umwami wabo hagiye kumanuka ibuye ribujanjagure ribukureho aho bwari buri. Ubwo ndavuga bemera ubutumwa bwiza, bamaze igihe mu butware bwa Satani, bashaka gukora icyiza ntibakigereho, bagambira ibibi bakabigeraho, bagambirira ibyiza bikabananira. Abari muri ubwo butware bwa Satani bose bagiye gutsembwa aho bashireho. Ariko abari mu bwami bw'Imana nabwo kugira ngo babugeremo, nuko habanje kumanuka ibuye rikuraho ubwami bwa Satani, hima ubundi bwami butazahanguka. Bivuga ngo igihe abantu bamaze batsindwa n'icyaha, bakamara igihe kirekire batsindwa n'intege nke, ahubwo ubwami bugeze nibuhanguka iteka ryose,
abantu bazagira ibyiringiro by'ubugingo, abantu bazagira amahoro batigeze bagirira mu cyaha, abantu bazagira ubwenge bwimbitse cyane bureba iby'abandi batareba, kandi abantu bazagira imbaraga inesha ibyabaneshaga. Urahita mu buhe bwami, urahita mu buhe bwami. Kandi ndabivuga ibi ngibi ndabisubiramo, abantu bafite ubwami barimo uko byagenda kose, uko byagenda kose abantu bafite ubwami barimo. Iyo Satani ashaka kugonganisha abaturanyi, ni wowe wahagurutse ukagenda ugahera ruhande ugonganisha abantu kuko uri mu bwami bwe. Iyo Satani ashatse kugira abantu yiba, arahagurutse wowe ngo genda utware ibintu by'uriya muntu kuko uri mu bwami bwe. Iyo Satani ashatse kugira uwasambanya, kuko adasambana afite ibikoresho bye, uri mu bwami bwandi. Uhatekereze kandi Imana yashaka kwimika ubundi bwami bwayo butazaza kumugaragara, kandi butazimikwa hakoreshejwe amaboko y'abantu. Niko Daniyeli yatubwiye, iryo buye ni ryarimbuwe n'intoki z'umuntu wese. Wagiye kubona ubona riramanutse gusa, riramanuka buhoro buhoro, ryikubita ku byuma n'ibumba rirabijanjagura, maze aho rikubise hahinduka umusozi ukwira isi ingana iki? Ubwo bwami bwa Yesu naho buzasiga butageze. Kandi aho nshaka kuvuga hambere ni mu mutima wawe. Rizayobora ibitekerezo, rizayobora amagambo, rizayobora amatwi, rizayobora imigabane yose. Icyitonderwa ngiye gusorezaho, igihe Abisirayeli bari bari mu Misiri bagiye guhabwa itegeko ryo kuvayo, babwiwe gusiga amaraso ku nkomanizo z'iki? Z'iki? Izo nkomanizo ni nk'inkingi, wenda reka mbari yo mvuga nkoresha inkomanizo n'urundi rurimi. Barasiga, basiga no ku yindi nkingi, basigaho amaraso. Inkingi barazirangiza, barangije marayika aje ahakubise amaso ahabona ikimenyetso cy'iki? Mbese amatwi yawe wayasigizeho inkomanizo kugira ngo wumve iby'agakiza? Mbese amaso yawe wayasizeho inkomanizo kugira ngo urebe iby'ubugingo? Mbese amazuru yawe wayasize amaraso kugira ngo ahumurirwe n'iby'agakiza? Mbese umunwa wawe wawusizeho amaraso? Ategeka bise gusiga amaraso kuki? Ku nkomanizo. Kandi amaso, amatwi, amazuru n'umunwa no gukorakora, izo ni inzira, iyo ni imye, ni imiryango Satani anyuzamo ibyifuzo bye agera ku bitekerezo. Nimba rero izo nzira, aho hari izo nkingi utarahasiga amaraso yiwe umwana w'intama, ayo marembo yose akinguye Satani azanyuramo uko yishakiye, azavogera iwawe. Nk'uko aho marayika yasangaga ayo maraso atari yaharimburaga, niko yo Satani aje iwawe agasanga nta kimenyetso cy'ikaruvari gihari, ntabwo akomanga kuko haba ari iwe. Ntabwo umugabo akomanga iwe kereka abantu badahari cyangwa se basinziriye, ahita yinjira akomanga umushyitsi. Ntabwo benshi mubari aha Satani agikomanga, kuko na maraso yari yasigwa kuri izo nkomanizo. Amaso yawe asizeho kugira ngo urebe ibizima, amatwi yawe asizeho kugira ngo wumve ibyaguhesha ubugingo, umunwa wawe usizeho kugira ngo uvuge ibyahesha abantu umugisha, umubiri wawe usizeho ayo maraso. Aho atarari marayika yaraharimbuye, ibuye abubatsi banze, ibuye abubatsi banze niryo ryahindutse irikomeza imfuruka. Kandi Yesu ati ibyo byavuzwe n'Uwiteka ni nawe uzabisohoza. None uwo rizagwira azaba ari mu kaga. Yesu uyu mugoroba arararikira umuntu wese wumvise ari mu bwami bwa Satani kwemerera iryo buye rikaza rigakuraho ubwo bwami. Noneho Imana yo mu ijuru ikimika ubwami bwayo mu mutima. Urahita munde, nababwiye ngo aho ubutumwa bwiza buvugirwa abantu batega amatwi ariko ntabwo bakira, nyamara aho ubutumwa gusa butari ukuri buvugirwa abantu bagenda ari benshi. Urahita mu buhe bwami, uremera ubwa Satani n'umwami wabwo, uremera ubwa Yesu n'umwami wabwo. Niwemera ubwa Yesu uyu munsi ukumva ijwi ry'Imana, araguhamagara ngo niwinangire umutima. Kandi ijambo Yesu yabwiye Zakayo araribwira umuntu wese uraha ngo agakiza gatashye iwawe, emerera agakiza ka Yesu muri uyu mugoroba, kandi yagatanze ku buntu gahindura ubugingo bwawe
nibyo mbyifuriza mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana yo mwijuru ihabwa icyubahiro. Kuko ishaka kwimika ubwami bwayo. Kandi ubwo bwami nabwo buzaza kumugaragaro. Ariko nabwo buzahabwa batabushaka. Urahita mu buhe bwami wa mushyitsi. Urahita mu buhe bwami wa mudivarisiti we wahabye. Uremera kwiyegura Imana muri uyu mugoroba cyangwa se urahitamo kuguma mu butware bwa Satani na kamere. Ndakwingingira guhitamo neza. Ijambo ry'Imana ngo doreshyize ubugingo n'urupfu imbere ngo ugenze ute. Uwiteka atari ko ndagusabira ngo uhitemo ubugingo ubone kugenza gute. Kubaho ninde mushyitsura aha wumvise iri jambo wavuga ati mwami ku isabato nari ndaha uhamagabiye guri Imana sinatambuka. Kuwa mbere w'isabato uhamagabiye guri Imana sinatambuka. Ejo nuko n'uyu munsi, uyu munsi mvuye kwizima ngo iribuyaho kugira ngo rizanjajagure ngiye guhitamo kurigwira rihindura ubugingo bwanjye maze ahaguruke atambukaze dusenge. Haruhari ninduhari umushyitsi wumvise iryo jambo Imana iguha umugisha. Tambuka rwose gira hafi hafi hano turi kumwe na pastoro akwakire. Ninde wundi usigaye uhitamo kwemerera iribuye Imana iguha umugisha mwene data. Muvandimwe wanjye wisohorezwaho ubuhanuzi ngo ibuye abubatse ibanze wiryanga kuko niryo rishaka gukomeza imfuruka yawe ngo ukundi kwizera no gusenga kwawe kuzakurikiraho kuzabe kwemewe n'Imana. Uyu mugoroba urahita monde urahita mu bwami bwa Satani urahita mu bwa Yesu. Ninde muntu usigaye wumvise iri jambo muri uyu mugoroba akabihamisha gutambuka? Nago bikojeje isoni narababwiye ubushize ngo Satani yashyize Yesu gukarubanda amwambi kubusa. Yesu ntiyagira isoni zo kubwambara kubwawe. Wowe urahitamo kugira isoni kubwa Yesu cyangwa Imana iguha umugisha mushiki wacu? Urahitamo nde wowe? Urahitamo Satani n'ubwami bwe cyangwa urahitamo Yesu Kristo n'ubwami bwe? Kandi agira ngo ubwire ngo abari mu ngoma y'Imana bafite umudendezo, bafite amahoro, nibikanga ikibi kuko baba bariwe. Urahitamo kugumana umutima ukurega ikibi cyangwa urahitamo agakiza k'Imana? Ese aba bitanze nibo bahisemo iryo buye gusa kuburyo nibo bumvise barikeneye cyangwa urashaka ko rizakwihindura ifu? Ntabwo ibyo aribyo Yesu ashaka. Araguhamagara nituze, arakwingingira kwakira ubutumwa bwiza ngo buguhindure. Ariko nanone nabwo bibuza ijuru guhabwa icyubahiro kuko uranga agakiza iruhande rwawe hari ugafite. Urakiyangira hagati y'abandi bakemeye kandi ubwo Yesu azavuga ngo birarangiye uzabazwa iki gihe waje aha? Uzabazwa ibintu wahumviye ukaba utarabyemeye. Utarabibazwa niwahitamo iryo buye. Urashaka kugera ikirenge mu cy'Abayuda baryanze bakandiyo barimbukira muri Yerusalemu kutabarusha ubwiza, kutabarushaga gusenga, utabarushaga gutangira isabato ko barimbutse? Urabarusha iki? Ninde mushyitsi usigaye ngo atambuke? Haruhari ngo atsindishize Imana abwire Satani ati Satani imyaka umaranye irahagije, ubu ngiye guhinduka umwana w'Imana. Kandi Satani ntacyo ari bukore uragenda kureba ariko ntacyo ari bubihindureho kuko usanze amurusha imbaraga. Harusigaye ngiye gusaba pastoro muhe mikoro, muhe indangururamajwi, asabire umugisha ababitanze. Kandi nawe wumvise iri jwi umenye ko bihindutse urubanza mu mutima wawe kandi ukazabazwa amahirwe wahawe n'uyakoreshe neza. Reka twese abasigaye twicaye, reka duhe Imana icyubahiro duhaguruke. Data nyir'ubuntu butangaje, Imana y'urukundo, imbabazi bitarondoreka, abana bawe bahungu n'abakobwa tukuvugirije impundu z'ibyishimo, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Wemeye ko ijambo nk'iri ngiri rivugirwa ahangaha rikwereka yuko turi mu ngoma y'Imana kandi yuko ubwami bw'Imana bwagombye kwimikwa mu mibereho yacu. Nyamara imbere yacu hari bibiri washyizeho, hari uguhitamo icyiza n'ikibi, ariko waduhitiyemo data ngo duhitemo icyiza kugira ngo tuzabane nawe.
niyo mpamvu muri aka kanya twinginze kugira ngo imbaraga y'umwanya Satani itsindwe ya Kristo yimakazwe muri twebwe uduhe guhitamo Kristo bicitwa none kandi tumukunde tumukorere ubwo impanda y'Imana igiye kuzavuga tuzishimire kuzamusanganira ibiriho byose binezeza by'isi byose bigiye kuzagera ku musozo ingorane ndetse n'indwara z'ibyorezo bigiye kuzahagarara ubwo ijambo ryawe tumaze kumva muri aka kanya rigiye kuzasohora ubwo Kristo ukiranuka agiye kuzamanuka mu kirere maze ibi byose akabihagarika hakimikwa ingoma itazahanguka turakwinginze bikitwa none kugira ngo duhe kuzaba muri iyo ngoma data uduhe kuzabana na Kristo ukiranuka watwitangiye kandi nta gihe kindi dutegereje Yesu yaravuze ati ubwami bw'Imana buri hagati muri mwe duhe kugira ngo tubuyoboke duhe kugira ngo duhitemo Kristo bikitwa none Satana atsindwe mu izina rya Yesu maze Kristo atubere umwami n'umugenga adusohoze mu rurembo rwo mu ijuru abakobwa bawe abahungu bawe bamaze kukwiyegurira bamaze gutanga ubuhamya hagati y'ijuru n'isi yuko bahisemo Kristo ndakwinginze kugira ngo bakire mu gituza cyawe bahumurizwe nawe ubu hari intambara ikozwe mu bugingo bwabo mu ntekerezo zabo Satani aratsinzwe Kristo ahawe icyubahiro ndakwinginze kugira ngo batsindishirize hari byinshi byabavunaga ndakwinginze kugira ngo bakire uwo mutwaro hari ibibazo bari bafite ndakwinginze kugira ngo babere igisubizo kandi data ubwo bagiye kuva ahangaha ndakwinginze kugira ngo bagendane na Kristo Mose yamanukaga ku musozi amaze kubonana n'Imana abanye na Yesu abamubonye bose bakavuga bati mu maso hawe hararabagirana ndakwinginze kugira ngo natwe tuva ahangaha turabagirana ubwiza bwa Kristo Yesu Kristo agaragare mu mibereho yacu agaragare mu mvugo zacu agaragare mu bikorwa byacu mu byifuzo byacu atubere byose muri byose kugira ngo natwe tube abana be ngaho rero ubuntu bwawe ugumize gusaba imitima yacu kandi umugaragu wawe umuhe kugumiza kuvoma ku isoko idakama kugira ngo amagambo ava mu kanwa ke agumize gutanga ubugingo mu bayumva kugeza ku munsi wo gucungurwa ko tubisabye binyuze mu izina rya Yesu